bahaye ikaze mwe mukuri ikiganiro isonga mu kwesa imihigo mugezweho n'imbanza bigwiza akarere ka Gisagara mu kibaya cy'Akanyaru mu murenge wa Mamba niho hari kuba ku ruganda rudasanzwe rutunganya amashanyarazi ava muri Nyiramugengeri. Uru ruganda rwitezweho gutanga megawati 80 ruzatangira gukora mu kwezi kwa gatatu muri uyu mwaka wa 2021. Ese imirimo yo kurwubaka igeze hehe? Abahakora bungukiye iki mu mirimo yo kuba ku ruganda? Ibi byose nibyo tugaruka muri kiganiro isonga mu kwesa imihigo mugezweho nanjye Tewo Blaise Kigabo. Ikaze kuri mwese muri iki kiganiro. Hashize kera ku myaka itatu hatangiye kubakwa uruganda ruzatunganya amashanyarazi avuye muri Nyiramugengeri. Uru ruganda ruri kubakwa mu kibaya cy'Akanyaru mu murenge wa Mamba. Imirimo yo kurubaka igeze mu mirimo ya nyuma kuko ibyinshi byamaze kurangira nk'uko aho bakuru ruganda babitangaza. So two important milestones by the end of February, beginning of March. We should be synchronized on the grid, so we will produce electricity, and hopefully EUCL will pay us. Okay, and by the end of April or May, we should start the second one. Okay, and the plant will be totally finished by the end of June. Nyuma yo gutangira ibikorwa byo kubaka uruganda ruzatunganya amashanyarazi muri Nyamugengeri, abaturage bahaturiye bo mu murenge wa Mamba ndetse n'abaturuka mu yindi mirenge hirya no hino mu karere ka Gisagara batangiye kubona inyungu z'uru ruganda, cyane cyane amafaranga bakura mu kubaka uru ruganda ndetse n'ibikorwa remezo byagiye bibegera umunsi ku munsi bagenda babyegerezwa kubera uru ruganda. Umushinga wageze ahangaha muri 2014 nibwo batangiye kuza ahangaha barambagiza site, ariko icyo gihe ahantu hari cyaro cyakindi giteye nta muriro wahabaga, nta mazi yahabaga, umuhanda nta muhanda bagiraga, mbega communication n'utundi turere n'indi mirenge cyari ikibazo gikomeye. Ariko aho umushinga uhagereye uriya muhanda nibwo leta yawushyizeho uturuka isave ukagera ahangaha barawukora, ubu ngubwo uba nyabagenda imodoka zitangira kuhaza. Na achievement ya mbere yaje nziza ya proje. Ikindi amashanyarazi yahisasa kubera iki? Aje akurikiye umushinga. Uyu munsi abaturage bose abo mu kagari ka Kabumbwe amashanyarazi amaze kubageraho, bose uwikeneye amashanyarazi arayabona. Nubwo abenshi baba banatekereza ko tuzabaha umuriro uvuye ahangaha, ariko REG ibaha amashanyarazi. Ikindi babonye amazi, umuyoboro w'amazi waturutse Gisagara barawuzana bawugeza ahangaha uje ku Uganda gusavinga camp no gusavinga Uganda. Uwo baturage bose ufite ubushobozi ashobora gukonekitinga agashyira amazi mu rugo. Icyo ni igikorwa gikomeye nacyo cyageze ku baturage kubera umushinga. Abubakuru Uganda bemeza ko mu kibaya cy'Akanyaru hari Nyiramugengeri ihagije izafasha uruganda gukora mu gihe kirekire kandi neza. Uru ruganda kandi nirwo ruzaba ari uruganda runini rutunganya amashanyarazi menshi mu Rwanda ugereranyije n'izindi nganda zisanzwe ziri mu gihugu. Kuko uru ruganda rwitezwe kuzatanga megawati 80. Turateganya ko mu kwa gatatu izaba yatangiye gutanga umuriro wa mbere. Wa mbere rungana gute? Megawati 40. Imigati 40 zikazatangwa nyuma y'amezi abiri uhereye mu kwa gatatu. Inyigo yizwe inizewe ni ukuvuga ntabwo izashira vuba, yenda nko ibyo bazatangira kubitekereza mu myaka 50 izaza, ariko kugira kano kanya inyigo igaragaza yuko ihari ihagije. Nk'ubu mu Rwanda turebye inganda zose zihari zibyara amashanyarazi, uru ni rwo ruganda rwa mbere. Nibwo ruganda rwa mbere kuvumva megawati 80 ntabwo ari akantu gatoya cyane, mu gihe ahandi usanga ari 15-20. Rero ni mwinshi cyane kurusha uri no mu gihugu, uyu ni wo mwinshi cyane. Abaturage bakora mu mirimo yo kubaka uruganda bishimira ibyo bamaze kugeraho biturutse mu kazi ka buri munsi bakora hano mu kubaka uruganda, ndetse bakizera iterambere rirambye uru ruganda ruzabagezaho. Igihe mazemo ni imyaka igera muri itatu kuko iyi proje igitangira, nibwo nahise nza gukorana nayo, naje nkorana na kampani ya Roko nza kujya muri sa proje
iyi projet rero hari byinshi yangejejeho iyi projet yangejeje kuri byinshi ko hari ubutaka naguzemo imfasha kubaho mu buryo bwiza imfasha kurira kuriha minerivare z'abana imfasha gutunga urugo mbese muri rusange ibintu bimeze neza nta kibazo mbere naho ntabwo byari bibi cyane kuko nabwo nari mfite ahandi hantu nkora hampa ibyo kubaho ariko naje kuhava kuko naribonaga hano ariho ngiye kubona ibirenzeho kuko nari mfite ibyo nkora I Kigali ko ino rero ari naho mvuka menya ko iyi proje ihari ukenza kuhakorera kuko nabonaga ariho ngomba kubona numvaga ariho mfite kubona ibirenze ibyo ninjizaga nkiri I Kigali nuko nzabaye ahangaha nuko naje akora akazi nagakura nyine nkabona ndagenda mbona amafaranga akoreshe gihe gutya nshaka umugore nkabyara n'iwanyu ngo mbashe no kubona kamituweli n'ubukode mbamo inzu izo mbamo gihe nyinshi ibihumbi icumi ubu fezi turiho turi muri fezi ya construction construction irimo kurangira turi muri pre-commissioning iyo nirangira hazabamo operation umubare w'abantu uzagabanuka asigaye abakora hehe mu ruganda bazabakoresha uruganda nyine kubyaza amashanyarazi nyine mu gerengere ni ukuvuga ngo umubare wenda hashobora gusasigaye nk'abantu 500 bazabakora mu ruganda inyubako zizahaguma uruganda ruzahaguma ari aho abakozi baba bazaguma so nta kibazo cyo kuva mu nyubako zizahaguma ubuyobozi bw'akarere ka Gisagara bwishimiye igikorwa remezo kije gisanga ibindi bizamura iterambere rusange rya Gisagara dufite uyu munsi kuva muri 2017 dutangiye hagati y'abantu 1,079,000 birirwa muri site 70% ni abaturuka ahangaha mu murenge wa Mana bagaturutse ahantu abo bantu bose rero buri kwezi barahemba ayo mafaranga asirikira muri uyu murenge hari byinshi rero bimaze gukorwa kirangwa niyo mugenda mubona amazu agenda azamuka abantu bari barubukishije amategura barayahinduye uyu munsi barashyira twebwe as a project tumaze gufasha imiryango umunani kubona inzu kubona aho kuba bariho muri resi badafite aho baba hari cyafite n'izindi ebyiri tugiye gutangira kubaka amashuri ni ikigo cy'amashuri cya Kabumbwe Primary School twarabafashije tububakira biblioteke ni umushinga ufite agaciro k'2,200,000 by'amadolari wa biblioteke ndabashimiye mwe mubanye natwe muri ikiganiro isonga mu kwesa imihigo cy'uyu munsi uyu munsi twebereye hamwe ibijyanye no kubaka uruganda ruzatunganya amashanyarazi avuye Nyiramugengeri ruri kubakwa ku nkengero z'umugezi w'Akanyaru ni mu kibaya cy'Akanyaru mu murenge wa Mamba uruganda rwitezwe kuzatanga megawati 80 rukazaba ari rwo runini rutanga amashanyarazi menshi mu Rwanda ikiganiro nk'iki ni ubutaha ukeneye ibisobanuro birambuye kuri ikiganiro wasura rwa internet w'akarere ka Gisagara ni www.gisagara.gov.rw na leta y'uburezi kigabo ibihe byiza kuri mwese